akunze umuvuganye ntabwo nzi icyo ushaka kumvikanisha ahangaha ariko ntabwo ukwiye kwitaba telefoni yanjye kuko ibyo mpamvanga menshi y'akazi kanashakishwa so rero ntabwo wari ukwiye kwitaba iyi ko komeza ndikumva uri kujya mu murongo mwiza ndikumva nk'ushakamo nshaka unsobanurire iby'iyi koro mbese hano iyo telefoni ndabona umuvuganye wariho nsobanurire iby'uwo mugore uri ni mubi cyane ku buryo ntakwifuza no kumenya ibye none icyo nkubaza uwo ni we wadutaye ngewe na maka uyu nguyu ni mubi cyane kandi icyo nakubwira cyo ntuzongere kumwitaho kuko muramutse muhuye yakugirira nabi icyaba cyiza rero ni uko wakwirinda ukanamusaza wawe ariko nabwo